nuko rero nasuragira nitudashamirana tuzaza kumushaka hanyuma rero kuko Yesu nagere vuba azatabare Yesu wenyine ibintu byose sharene ama video wagiye ubona yamamaza amazu yo kubamo yego mu magambo make ukurikije uko wayabonye ubona mama Sharene yarayobye ndabwo agifite ubutumwa ndacerya ngo nje ndabwo agifite ubutumwa bwa Kristo ndemera ko hari umukozi Imana harabikwa ari ibitero satani yamugabyeho bibaho ko satani araduhika ariko ngo ndi kuzunguza ikibuno ngiye ngo ndi kugereka abagabo sebyo ibintu ngabiriya kunda abakozi Imana tugomba kuvuga ibintu niyo Mana yavuze ngo bure abayafunguye iduka buri wese azaza hahe ni by'agaciro gakomeye kuditema hano kuri Rwanda Arc Plus amahoro y'Imana akomeze kubana namwe njye nitwa David ninjye mugiye kubana muri kigano nkana kiyobora ariko nanone kuri kamera za Rwanda Arc Plus turafite umutumirwa wacu uyu munsi ntabwo ari wenyine ari kumwe na ndi umukristo TV niho muri buze gukurikirana n'uvuga butumwa ryose hanyuma rero uyu Pastor Bani twamusuye ku Gisenyi nkuko mubibona niho niyicariye ni umuntu w'Imana ni umuhanuzi w'Imana ni umuntu Imana iri gukoresha imirimo n'ibitangaza muri iyi minsi ku bantu bagiye bamukurikirana kuri Rwanda Arc Plus ndetse no kuri ndi umukristo TV ni umuntu Imana iri kugenda ikoresha ibintu bikomeye muri iyi minsi hanyuma rero ntabatindeye cyane reka mwakire Pastor ndakwakiriye urakoze cyane kunyakira kandi ndagushimiye ndi umukristo no ku bantu bari kuri ndi umukristo TV turabakiye kuri Rwanda Arc Plus n'abantu bari kuri Rwanda Arc Plus turabakiye kuri ndi umukristo TV amore Imana nabane nabo cyane yego amen hanyuma rero Pastor tangira dusengera kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu twegije Imana kugira ngo tutaza kuvuga amagambo yacu ahubwo tuvuga amagambo y'Imana Mana muremye Imana mucungusi turagushimiye sena ryawe niryubahwe wakoze imirimo n'ibitangaza abana natwe nyakubahwa Imana tugirira neza ushima ko twagera kwa amasaha turagushimiye izina rye niryubahwe ushima ko twagera ku itariki arebesha batageze ku itariki ariko twebwe tuyigezeho arebesha batageze mu kwezi ariko twe tweze mu kwezi Mana turagushimiye izina ryawe nirahabwe cyubahiro data misamwe mudukunda tugushimiye ko watwongeye iminsi yo kubaho imyaka yacu wayongereye izina ryawe niryubahwe ngaho gumana natwe kandi ukomeze kuturengera muri byose sengeye mugaragwe David umuyobozi w'ikiganiro kandi nanjye Rabani ndisengeye umuyoborwa mu kiganiro ndetse udufashe ariko hagataho turaritse Imana data wa twese umwana n'umwuka wera kugira ngo bise muri twe data usumba byose ndetse tuyobore sadibakishambo riravuga ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana abo nibo bana b'Imana data mizu dufashe tugenderere kandi nabamene data n'abashiki bacu badukurikiye nabo turabasengeye kugira ngo ubwo tugenderera nabo ubagenderere kubyineza n'imbabazi zawe ngadufashe mu byose uturengere muri byose niko dushimiye Imana mu izina rya Yesu amen hanyuma Pastor nonge kwikazi na kari hano kuri Rwanda Arc Plus yego ndi mukristo TV ho ni wawe yego reka baze ntanga gatangazo muri ngo dutangire ikiganiro cyacu reka ntanga amatangazo makeya hanyuma itangazo rya mbere nuko iyo dusoje gukora ikiganiro cyangwa se n'umuvuga butumwa twatumiye umunsi ku munsi turamubwira akadusigira nimero yiwe iyo dusoje gukora ikiganiro turamubwira mu kiganiro tugisoje akatubwira nimero yiwe bivuze ngo niba udukurikiye wifuza gusengana na Pastor Bani wifuza kwakira neza y'Imana wifuza guhanurirwa wifuza gusengerwa mu bibazo bigiye bitandukanye ikiganiro cyose usabwe kugikurikira kugira ngo uze kubona nimero yiwe kuko hari abantu benshi bagenda bamamagara bakambwira ati David do nimero y'umukozi w'Imana rimwe na rimwe bakambura ariko Pastor Bani niko kazi Imana yamuhaye we ntaga jabura ariko jewe wambura bitewe n'ibintu byinshi mba ndimo ariko Pastor Bani niyo wamuraho isegonda rimwe irindi segonda ragaruka akaguhamagara cyangwa se Imana ikamukoreramo akanagusengera bikagenda neza irindi tangazo niba ugenda ukunda ibiganiro byacu twigezaho buri munsi byaba byiza ukoze subscribe tukagenda tuba umuryango mugari amen ugakora subscribe kuri Rwanda Arc Plus ugakora subscribe kuri ndi umukristo TV kugira ngo Imana igende itwagura tukaba umuryango mugari kuri ndi umukristo TV baracyari hasi ho gakeya kuri ngewe bivuze ngo natwamuzamura ku bantu bari kuri Rwanda Arc Plus umuntu wakoze subscribe kuri ndi umukristo TV atari kuri Rwanda Arc Plus byaba byiza ya kuri Rwanda Arc Plus kuko hari ikintu kimwe n'abasezeranje nababwiye ati ngiye sinzigiranye by'abantu ahubwo nzaza twivugira ijambo ry'Imana tuvuge ibintu imirimo n'ibitangaza Imana igenda ikora kuba ku murimo w'Imana nimubona ndi kubayobya rwose muzareke kunkurikira ariko uzabona turi kujyana mu rugendo rwiza rugana mu ijuru wakora subscribe
huko bazakwandikira bagira ngo hano mwatandukiye hanyuma comment nicyo zimaze ukajya kwandika batugira inama ujya kwandika ukatwandika ati hano ntago ari byiza hano muzakosore. Ikindi kintu kiba cyiza iyo ufite inshuti yawe ntugafate ibyiza wenyine no kumva ibiganiro byiza wenyine, ahubwo biba byiza uyibisharinze inshuti yawe. Nawe niba gushanze kino kigaca ngo bakigusangije umuntu kiguhaye ni inshuti yawe ikwifuriza ibyiza, yumva ko nawe wagerwaho n'ibyiza, wakumva amagambo y'ihumure yubaka umutima. Nibyo rwose. Pasi meze ute? Meze neza mu bugingo, mu mwuka no mu mubiri. Ndashima Kristo. Nuko nari neza y'Imana. Nukubera Imana. Kano kana sinzajya nyibagirwa. Najya ngo Pasi ubwo agenda sasa, agenda yibera mutoyi. Asubira inyuma. Umunsi uko mubonye none ejo siko mubona. Yangareba. Nukubera Imana. Nukubera Imana. Ndakindi suburanga samashuri menshi siko twavutse hano hakomeye umva ndebye mu bo tuvuka burya navutse mu muryango munini ariko menya ndana mu dugudu dufite ndawe rwose mukuru wanjye wize arasoza ariko arikorera ku giti cye. Mbese ni muri babandi bize hari ukuntu mu cyaro iyo udafite akazi ka leta wikora ku giti cyawe bavuga ngo nta kazi ufite nubwo wize. Yego nawe ubwo ari muri abo ngabo abashomeri bize amashuri akabapfira ubusa ariko bikorera ariko yatunze n'umuryango we ariko rwose pe turebye ku mashuri kandi nta nubwo arengeranya amashuri afite. Buriya David ni ukubera Imana Yesu nicyo mukundira, niyo mpamvu yagiye kuvuka ntiyavukira mu rugo rukomeye, aragenda ajya hirya mu biraro by'inka kwarugira ngo na wa mutindi na wa muhanya. Ndekereza ko mu Rwanda no ku isi ya rurema ndawaba twite ngabure Kigoma ngabure igishuri azafatamo umwana ariko aragenda ajya kuvukira he epfiyo kugira ngo na wa mukene nawe yisange hamwe nawe amuzamure. Niyo mpamvu rimwe sinzi niba kino kintu nkunda kukikubaza ariko ngibaza abantu muri iyi minsi abantu benshi batazi Yesu babayeho bate. Harya wansubije ngo iki? Rero ko ko babayeho nabi. Boro umurembyi ni wavuze ngo ndamana ndabuzima. Mubabona bagenda mubona bwije bugaca ariko ndabuzima. Nta mana ndabuzima. Niba unyumva udafite Yesu muri wowe umenye ngo ndabuzima ufite. Ariko abantu badukurikiye murabona Pastor Bana atagaragara neza murabona Yesu atari mu protocol. Navuze ngo nukubera Imana. Navuze suburanga samashuri suko twabusanzwe wakomeye cyakora Yesu yaradukomeje yaratugaburiye ari kutwambika kandi turacyakomeje kubera kuyubaha. Hanyuma rero ku bantu badukurikiye uyu munsi ni umunsi wo gukubita abazimu tukabazengereza. Iyo nahuye na Pastor Bana aka kantu yigeze kukavuga ndagasigarana mu mutwe ba Pastor. Yewe umuntu wese dukoranye yakanda nyigisha kandi ukantu kazirikana aka kantu wumve nagafasha buriya gukubita abazimu tukabakubita bakagenda batereba inyuma. Buriya rya abazimu bamenyera umuntu runaka ugasanga baramufashe baziritse imigisha ye baziritse ubuzima bwe gasanga arwara ku wa mbere ku wa gatatu no ku wa gatanu ugasanga ndakigenda. Abo nabo iyo tubagezeho rero tubitendekaho tukabaryoza tukabarutsa igihe cyose batumije buriya muntu atari kwiteza imbere. Hanyuma ukabaparamira abantu bazi guparamira turabasuhuje ababikoze mu gihe cyacu ariko mwabikoze cyane ashanga cyo gemwe ntago mwari muzi imodoka kiragenda iminoka zari zarabanyinshi n'uburara buriya n'uburara ndago ari burabo bwishi buri umuntu uparamira nawe hari ukwaba ameze buriya ndatike si byose ndatike bafite si byose amava agacika ariko ko gukirukanga umuntu uparamira aba isakindo yagira mu kizibu kubitamo ariko konguka ntaguruka yirukangaho. Yego Imana ishimwe cyane buriya Yesu ni mwiza. Bimeze kino kiganiro cyo gukubita abazimu tukabazengereza hanyuma maze iminsi ni kugendana ijambo rivuga ngo turebe twumve ariko nanone twiga kuba amagambo tugiye kuvuga muri iki kiganiro ni amagambo meza yubaka umuntu yubaka Imana cyangwa se yubaka umuntu mu buryo bw'umwuka. Ni amagambo y'icyizere kuri wa muntu wumva nta buzima afite ibye byararangiye nta herezo inshuti zamuvuyeho nta mafaranga afite ariko uzi kugira ibibazo ukabura n'amafaranga ikintu gikomeye. Harya buriya kugira ibibazo ukabura n'amafaranga ariko nibyo kuko hari uwagira amafaranga ariko
akaba ndabibaza afite. Hari n'uwagira ibibazo afite amafaranga akayabura sibyo, ariko akaba afite amafaranga, kuko amafaranga ndagwa kure ibibazo byose. turabyemeranya kano kantu kugira ibibazo inshuti zikakuvaho ibiki byose bikakuvaho n'amafaranga ukayabura. Ufite amafaranga wari ufite n'inshuti buriya amafaranga uretse ibintu bibiri yadakora, ariko amafaranga ufite amafaranga inshuti ziraza. Niko bimeze. Kuko uyafite washaka escort nkuko muri iyi minsi watumira abagabo batanu uti we muse tugende njye kubagurira, kandi umwe afata umukandara undi afata bakagenda baguproteje. Nkuko muri iyi minsi ndabifurije abakunzi bacu, nkuko muri iyi minsi ngiye gusa nawe nabikubwiye, reka nonge mbisubiremo, ntago ari cya kintu mavuga ngo nakibagiwe. Muri iyi minsi ni gusengera abantu b'aba diaspora. Imana bakupita akazi keza, Imana baha amafaranga, kuko abantu mu Rwanda twabiringiriyemo ko mwageze ahantu basenze Imana. Ndawagera rutarasenze. Naho abantu basenze Imana sibyo ko nabonye naho bikaze. Hari abagera bakagira nk'ikuzimu bakaba muri rusange yino sime iki gihe cyane ubukungu ntabwo bwifashe neza. Buri ubukene bari muri Afrika ni Burayi no muri Amerika hose burahari, kuko bose umva bari kurira ati pastor, hari nawe ati pastor kuki tutakubonye mbere koko, kuki tutakubonye mbere frema kuki mutamubonye mbere buriya basi atuje ibintu byaranze, covid yadukubise hasi, hirya y'ibyo ntambara zidukubita hasi za Iran n'iki, buriya rwose kuki tutakubonye mbere. Abantu twahaye ibintu byacu, twagura amamodoka, nakunje baduteka umutwe muragumira ngo ni pastor ndana abantu batatu afite. Ayo bati ni pastor hano abantu nana abantu batatu afite, ati ngiye kubaka urusenyero, wamukubita miliyoni za 15, wamuna kazima 15 zigatuma ari gita, ugashaka hano yarengeye ariko ngiye sinzari gita nubwo zaba na miliyari, nzakorera Imana mu bice Imana iri kugenda iri kundereza. Ndiko basengera abantu b'aba diaspora bitewe n'umurimo bakora, mukora umurimo ugize buriya abantu batanga amafaranga mu Rwanda b'aba diaspora nabo ntago ari ko baba bafite amafaranga menshi cyane, nabo baba bafite amafaranga menshi, bafite ibibazo nabo bari gukemura, huko no kwigomwa. Ariko iyo umuntu abonye akanimero ko hanze avuga ati warakize, kandi akibagirwa ko hanze ahubwo ari nabo hanze watwerera. Erega buriya kara kanomero ko hanze namwe mutwumva ni buri no hanze, ni nguko muri Afrika tubona umuzungu cyane sibyo si, ariko mbona basigaye bavuga ngo nabazungu kuruhu. Ni uko muri Afrika tubona umuzungu uri umuntu ufite uruhu rwera, iyo umubonye uba wumva ko hari akantu hari akantu kisumbwe ashobora kuba gusumbya. Nakara kanemero ko hanze akateranyo mbese ariko rimwe cyangwa se 9 mbega nuko gusa ni mwamamare Yesu ajya baduhera imigisha myinshi cyane, kandi murabana beza cyane. Hanyuma pastor, reka twitangira ikiganiro cyacu hano twasuzanyaga, gusenge nakubonyeho ubwiza bw'Imana, abantu bataramenye Yesu Kristo. Birashoboka ko wamenya Yesu ariko utazi Yesu Kristo. Ibyo binamenye ko bitandukanye Yesu na Yesu Kristo. Bo ba Yesu ni benshi, bari Yesu Bibiri ubundi menye ivuga ba Yesu batatu muri Bibiri, ariko hari na Yesu Kristo w'i Nazareti. Uwo rero uwo bango Yesu avuka. Yesu avuka, yavutse ari Yesu. Yavutse ari Yesu. Ngabatijwe aba Yesu Kristo. Akantu warukazi? Bo ngendera kuri Bibiliya. Yari yaranuwe kuko biravuga ngo havutse umwana w'umuhungu, azaba igitangaza, hani ngo ni Emmanuel, Imana turi kumwe. Umva ayo yose ni amazina Imana muvugagaho. Noneho marayika ajya kubonekera Mariya ntiyabwiye ngo uzasama inda, ariko umwana uzamwite Yesu. Yesu gusa kivuka. Yego samwite Yesu. Ubwo rero ubundi uyu Yesu abamwise Kristo ntacyo bitwaye. Nawe uyu munsi mfite uko ndi kumwita. Uko ndi kumwita. Niyo mpamvu amazina y'Imana cyangwa se amazina ya Yesu ni menshi bigendanye n'igitangaza Imana iba yakoretse. Iyo wabuze urubyaro mu myaka 10 ukabona urubyaro, bivuga ngo ni Imana y'urubyaro. Iyo wabanye umukene ukaguma mu butayo, Imana ikakugendera, bivuga ngo ni Imana igabura. Nase byose iyo wakenye imyenda igihe kinini, Imana ikakwanga ngo ni Imana yambika. Ni gutyo
tugenda dusingiza Imana mu buryo bwacu bigendanye n'icyo Imana iba yadukoreye. Hari n'abantu mu rusengero Imana iba yakoze ikintu, haleluya, tugize mu mwanya wo gushima, atamina, ati mumfashe duhe Imana ibyubahiro 12, ati nabonye Imana iri kugenda n'amaguru. Imana si bahuriye Nyabugogo, bahuriye Nyarutarama, bahuriye hehe koko, sibyo? Ukashaka ati ngewe nabonye Imana rwose igenda n'amaguru, ati imodoka yari ingonze ati imodoka yari ingonze cyangwa se twakoze imbanuka tuvamo, ngewe navuyemo ndanagasareti nabonye Imana, kandi abandi bahasize ubuzima. Kumva rero uwo nyine aba yayibonye, nose koko dusubije amaso inyuma, koko Imana yayibonye, ariko yayibonye mu mirimo yayo, yayibonye mu bitangaza byayo, kuko yamurokoye abandi bahasize ubuzima. Ati haleluya. Ariko hari ibintu abantu batazi, buriya nta kintu Imana na kimwe ikorera mu gihombo. Buri kintu cyose gikora mu nyungu zayo. Nta kintu Imana ikorera mu gihombo, kandi ibintu byose bikugeraho ujye umenya ko bikugezeho mu nyungu z'Imana. Bundi abaye abantu twabimenyaga, kuko nguko bivuze ndabi ikintu na kimwe hano ku isi gitungura Imana. Icyaka nta kintu na kimwe hano ku isi Imana ikorera mu gihombo. Gupfa niyo sakrire giteye ubwoba hano ku isi. Ariko tekereza ko ari mu nyungu z'Imana. Yego, tekereza wowe ushobora gupfusha umubyeyi muri rwa rupfu rw'umubyeyi wawe, wowe urimo urarira, muryango mwifashe amapfu y'ibintu byakomeye, ariko muratangira mu iguryo murajya kushaka Serekeye. Uriya mucuruza Serekeye yarasenze Imana mu uwo mushinga, sibyo si? Mwe muratangira mukora inama, tase irimbi biragenda bite? Hari abarajya Rusororo, harajya Nyarutarama, harajya Nyarugenge, hano Rubavu turi kujya aho bita kuri Mirya Rugerero, twita kwa Jefu, hari na ske dukomeze mukajya kandi iyo mugezaho barabya ati mbere yuko tubaye ikibanza mubanze mwishyure kuri konti. Uriya muntu umushinga we uri kubaransa, kandi akona amafaranga agashima cyane, kandi aje akabyukira mu rusengero akajya gushima ati ino minsi mw'iminsi Imana iri kumba akazi, yaneje imbere natangiye gufatika, none rero bafite inzu, bafite iki. Nigeze kujya kwa muganga mu minsi yashize, ndemeshe peni kumva ndi kubabara ukuntu njya kwa muganga, na mfiterane vuba kubana na dogiteri, none kwa kunda bagwa bari benshi, umuganga abaraje atangira kutuganiriza, ati haleluya abarwaye abazi kwikiriza amena turayikiriza kuko bose siko babizi. Ati rero ndaje ngo mbahe briefing ko hano turi bukore mu muryango na hano huko ndi kubona abarwayi mwabaye benshi, Imana iri gukora igitangaza. Aze byose buriya twebwe iyo mwatuyobotse muri benshi turiherera tugapfukama tugaha Imana icyubahiro, ati Imana ushimwe rwose ibintu biri kugenda neza, ariko twebwe turi gutetemwa twebwe ibintu byakomeye, sibyo? Nzi ko nda muntu muzima wajya kwa muganga, umuntu ajya kwa muganga arwaje, usuye umugenzi wawe urwaye, tutarwaye rero ba muganga baburi iki. Bivuze ngo nta muntu wajya kwa muganga agiye kureba ikiza. Reka ta waba usigaye kwenda yiki, kuko n'ikimenyimenyi wakize ntago wajya gushimira ibitaro. Boroshora no gusanga no muri polisi, muri RIB bashima Imana ko babonye abakiriya. Naho se buriya none no suragira hatabaye urugomo, hatabaye bagenje ibyaha neza bagafata nyine ibyaha byabonetse, sibyo si? Hari uko byagenze buriya niko bimeze, kuko buriya uko byasa kose none akazi kava he? Akazi none kava hehe se nyine? Buriya muri RIB no muri polisi buriya nabo barakontora, muyu mwaka twarungutse, Imana ishimwe, twagenje ibyaha gutya na gutya mu bacamanza mu rumungiko n'ahandi. Nuko rero nasuragira nitudashamirana tuzaza kumushaka. Hanyuma rero kuko Yesu nagere vuba azatabare. Yesu wenyine ibintu byose niwe uzabishyiraho iherezo, we naza tabare, tabari intorezi. Ariko mu isi ibibazo byacu bari kubyungukiramo, Yesu niyo mpamvu bamwe baba batanashaka kwaza,
kugira ngo ibibazo bihore bakomeze babyungukiremo. Ariko naza azakuraho urupfu, naza azakuraho umubabaro, naza azakuraho ibyaha, azakura abacora urumogi bagafatwa ntibizongera, barwana mu tubari ntibazongera, kabare zizafungwa, loji zizataha n'ibindi. Ubwo rero Yesu naza akora akazi kiwe. Ngo yavuye kwiba aravuga ati Mana ngo niryo uyu munsi simfatwe. Kwiba niryo uyu munsi simfatwe. Niryo uyu munsi nimbona uri ndengeje ati ndagushima. Ushobora gusanga yenda Imana aba yashimye ngo Mana undinde, buri hari n'Imana y'abajura ibajya basengeka barinda, iyo ntabwo ari yo mu ijuru iba yabarinze rwose. Hanyuma ku bantu bari kumva ndi kuvuga gutya ntabwo ari ngewe, ahubwo mu gitondo nabyutse numva narwaye tugire ipe ku muntu wumva ndi kuvuga gutya siko sanzwe vuga, ahubwo muraza kwihangana. Ni kwa kundi ko umuntu akunda umurimo w'Imana akavuga ati reka nihambire ngene nkora umurimo w'Imana, ariko ubwoko bw'Imana bukomeze gutera imbere. Nkuko nababwiye nitwumve tureba ariko tuniki byaba bibabaje gukurikira ikiganiro kireshya gutya kinkana gutya, ariko ukagenda nta jambo nari mugize ute usigaranye. Yego, tuvuze ko Imana buri kintu cyose Imana yemera ko kibaho ku bw'inyungu zayo, bivuze ngo nawe bigeragezo waba uri gucamo mu nyungu z'Imana, kandi bizagira iherezo, cyangwa se bikigisha umugenzi wawe, cyangwa wowe ubwawe biri kukuremera ubundi buhamya uzavuga mu minsi izaza. Kandi buriya nubona wagiye mu modoka abandi bose bagapfa, wowe ugasigara, ujye umenya ko usigaye ku mpamvu z'Imana. Ni ku mpamvu z'Imana. Buriya nutekeze nkari kirusha abandi, wowe ntabwo uri icyuma, nawe cyagomba kuza kikagukata, ariko nusigara umenye ko uri mu mpamvu z'Imana. Bene bano baba bari mu migambi y'Imana, abantu 5 bagapfa gasigara 6. N'uwo muntu ni mumubona yasigari wenyine, uzamwitondera uwo. Yego, uwo muntu ntabwo abasanzwe, mberutse ahantu mu izi ngendo zacu tujya gusengana n'abantu no gusengera ibibazo by'abantu bitandukanye. Bari abantu bakuzemo nabazanya akana kangana gutya, uyu mwana ni wabande ko muri bakuru n'umwana ko tutamukekera muri mwe, kano na kozukuru kacu, ariko kandi kasigira mu ubu buryo ati mama we yaramusamye ageze mu mezi 6, indi mumerera nabi, bamujyana kwa muganga, bita nuko babonaga ko ubuzima bw'umubyeyi busa nabi uri kujya ku iherezo. Abaganga bigenera bato none katubage uno mwana tumukuremo yenda turokore mama wiwe, mama tumurokore uyu we tumukuremo wenda birangire mwazabyara nundi. None birangira ikinyaba muteye bihwaniyemo, mama bari ugenda kakana kameza 6, urumva mwana w'amezi 6 rwose pe haba nibitararemwa kuri we. Byarangiye kakana bazi ko ngo niko biri burangire kabaho, mama we acaho. Bene uyu mwana rero, bene uyu mwana mugiye mu mwubaha, uyu mwana ndabwo asanzwe, uyu mwana hari by'Imana ibimusigarisha. Hanyuma pastor, umurimo w'Imana umeze ute kwa mukaya tukigire mu ijambo ry'Imana? Mu murimo w'Imana Imana yagutumye umeze ute muri iyi minsi? Iyo turebeye muri rusange cyane ngo hano iwacu muri Afurika, cyane mu Rwanda, amadini n'amatorero byinshi byahagaze. Anjye ngo ndakwibwira abantu ngo Kristo wende yahagaze ni muzima. Kristo arakora amasaha 28 kuri 28. Yesu ari gukora, kandi abari bazi Imana ya pasiteri mu rusengero, bari bazi Imana ya potirara mu rusengero, abari bazi kujya muri hospital mu baririmbyi bateranye akaba ari bwo bafashwa, bari bazi ngo misa ya mbere akabe cyangwa se rwa rusengero rwanyu muganda mugakubita mu mukozura. Abo ngabo ni mwaremye bararogerese, ariko abafite Yesu mu mitima yabo, afite Yesu mu mitima yabo, Yesu aracyabongorera, aracyababwira ngo muhumure, aracyabwira ngo muhumure, ndacyari Imana yanyu, ndacyari umutabazi. Uwo Yesu rero mu mutima niwe dufite uyu munsi. Kenjya mbwira abantu ngababwira ni buriya Yesu ni umutungo wimukanwa, inzu nayisiga ariko Yesu twagendana. Inzu nayisiga hano muri Afurika, Imana indeteka ryo kujya muri Amerika, inzu ngayisiga hano, ariko Yesu tuzagendana. Buriya na madamu wamusiga, ariko Yesu mwagendana. Yesu rero ni umutungo wimukanwa, kandi buriya mu bifite agaciro mu mitungo y'abantu ni umutungo wimukanwa. Nibyo bifite agaciro, umutungo wimukanwa. Umutungo utimukanwa we ubundi agaciro ubufite. Kuko buriya David igifite agaciro ni igifite agaciro ni karuvate hano mfite, nayo nasize hirya yose igifite agaciro ni ishati nambaye kano kanya bikubise
nagendana kuno nambaye ya costume y'induzi ya costume nziza iyo kazi kayo. Niyo mpamvu rero umutungo wimukanwa ni byiza cyane. Ni byiza cyane iyo ugiye urawugendana, aho wimuke urawimukana, ni wowe ufite agaciro. Yesu rero ari mu mitungo yimukanwa. Ujya muri Amerika, Yesu mukagendana. Wajya i Burayi, Yesu mukagendana. Pasiteri wa apotre wawe uba wamusize, rusengero rwanyu uba warusize. Kandi bikindi kintu nakibwira abantu badukunda, ndakidahinduka. Ndakidahinduka, ndabuzima butahinduka, ndacyo utahindura. Oya babwire neza ko iyo umuntu akiri umuzima wese aba ari umukandida w'ibyiza. Yego, uko waba ukumva bimeze kose, kandi nanone waba uri hasi cyane, ariko uko ndakitahinduka mu gihe gikwiriye ukaba boss, ukagira escort. Waba uri no hejuru cyane, hejuru. Buriya hari abantu ku isi tuba tuzi ko bageze hejuru, ariko ukamanuka. Kandi nibwire bano bantu, iyo wazamutse hakurikiraho kumanuka. Niyebyerere abakizamuka muhumure. Imbaraga uzasigara igihe watangiye kumanuka. Kuko buri kintu cyose gifite aho kirangirira. Niyo mpamvu Imana niyo idafite itangiriro, niyo idafite n'iherezo. Niyo bavuze ngo ndi Arufa, ndi na Omega, ndi itangiriro. Yabivuze mu byahishuwe. Ndi Arufa na Omega, itangiriro n'iherezo. Cyane. Nawe wowe yewe muntu ko wakumva warazamutse kose, ibintu byahinduka, ukongera ukacina ku butaka. Nawe uri ku butaka, isi y'umunsi yakwidunda, ukibona wageze ku gasongero, itara ryatse, inyenyeri yatse, amateka agahinduka. Hanyuma impano z'ubuhanuzi kuzikoresha neza pasi. Amavuta abahari. Ndi waza nk'umunsi wenda ushobora kuba wabaho ukaruhuka ukamara nk'umunsi wose udasengeye umuntu. Ni byakunda. Amasaha? Ndi byakunda rwose. Yenda amasaha yo yabaho ko ndi umuntu arige numva narushye nasingiye abantu benshi cyane kumva mutwe ari ngabati telefone mbenye ko cyane nishiremo akadege. Njyame ngisaha imwe. Ningisaha imwe. Ndavuze amasaha ntago mvuze isaha. Ni isaha imwe mara nduhutse ku manywa, kandi nayo si kenshi nyibona. Sibyo? Basi uyu murimo ntago bavuna. Buriya rero muno murimo uravuna. Umurimo uravuna buriya ndeba kababeshe. Nijugujugu yamuyihanganira ute? Gusenga biravuna. Kandi buriya niba kakubeshe keretse mu ijuru honyine. Niho hatuje, niho hatabi intambara, niho hatabi imijugujugu. Ariko nibi byacu niyo usengera umuntu agatinda tereka date ngewe wapi, uriya wapi ugasanga guhinduye ikindi kintu. Kandi tuzirikane ko Imana isubiriza igihe. Cyakora nyizereje mu rugendo baravuga ngo ababiri baruta umwe. Iyo bagendanye ndebananirwe, bagendanye barakomezanya. Nigeze nsoma kino kigisho cya Mukristo mu rugendo, hariho batangiranye baragwa, ariko kuri hagati no hagati Imana yamuhaye undi muntu umwe witwa Mwizerwa, baragendana. Kandi koko bageranye Siyoni. Ririya yerekwa ryaramfashije cyane, riri mu bintu byatumije ngomera kugera nawe uyu munsi ngendanye n'Imana. Abantu bakugana batugana tubaha serivisi dushoboye. Buriya David Imana ngero ukuntu njya ngareba nk'abatari komanda kwega akazi wagagize ngo buriya David akazi k'Imana kuri nyitegereza rimwe na rimwe akenshi mu gitondo nkangutse nakono mbyuka nkahita mpanga ngavuga ati uyu munsi nibuze kuganira za Pastor Bane cyangwa se uyu munsi nibuganize nkande. Yego, nyine nkabitekerezaho nkavuga ati ariko kubera iki dukora ibintu nk'ibi by'akazi k'Imana abantu tutanabaciye n'amafaranga ariko bakanga kunumva. Ubundi bakanga kumva. David, ibyo ngibyo bifite inkomoko bundi iteka ryose. Niyo mpamvu nabivuga ngo gukizwa n'ubuntu. Niyo mpamvu abantu agakiza cyangwa se Yesu usanga abantu batamuha ireme kandi bura nkubavuza mu mitima yabo, mu buzima bwabo. Kuko Yesu we yagiye ku musaraba afira ibyaha byacu kubw'ubuntu. Ariko we wabakoze cyane runaka ukagora avoka w'ibihumbi 500, ejo ugatsindwa, kongera ukajuru ugatanga 500, kongera ugatsindwa. Ariko Yesu unakabonye ntago agatakaza.
umva ngo bavuze ati umuntu uzagikizwa tuzatubabara ibyaha bye Imana akabikishyiraho bafata n'inkoni 500 ukagenda hariya kwa ko nibavugaga niba ari mu ihema niba ari hehe mu rusengero ukazikubitwa bure wakonga gukora icyaha yewe nyine buriya niyo mpamvu ubundi Yesu niyo mpamvu yavuze ngo uburenganzira ubundi Yesu yaduha cyangwa se Imana yaduhaye amahitamo niyo mpamvu yavuze ngo ni inzira ebyiri n'ubugingo n'urupfu ntabwo buri giteka Imana yavanga mu mahitamo y'umuntu yavuze ngo uwe abayese mu rupfu dore ibyago by'urupfu nibi abayese mu bugingo dore ibyiza by'ubugingo nibi ariko se abantu ntago twumva bahita mu rupfu abantu sinzi ko mw'abantu mwe mumfashe mwizeye abantu bahita mu by'urupfu usanga niyo mpamvu Bibiliya yavuze ngo inzira ijyana abantu kurimbuka ni igihogere nini kandi nyurarwamo n'abantu benshi ariko inzira ijyana abantu mu bugingo irafunganye kandi abayinyuramo ni bake iyo ngeze ku gisobanuro cy'iri jambo ino nzira ijyana abantu kurimbuka burya ari igihogere kaba ari nanini kandi kanyurwamo na benshi ubundi uyitangira ubona ari safa nda stresse nda wasiwasi ariko kugenda uyinjiramo ugenda ugera hagoye haleluya ugenda ugera hagoye ahantu haruje cyane bamwe niba banyuzemo bagereyo bagera batagishoboye kwigarura byararangiye ariko abanyuramye inzira Yesu inzira y'ubugingo nabo batangira igoranye ariko uko bagenda begera imbere basanga kayira kari gufunguka bagasanga iyo ndari byiza bikarangira abasi Imana ushimwe wise ku mibabaro yacu none duhaye umunezero ubwo rero bantu b'Imana muhitemo neza kandi muhitemo ikiruta ikindi Imana ishimwe cyane hanyuma pastor ka twikomeze n'ikiganiro cacu ngiye kubaza utuntu dukeya twigiye mu ijambo ry'Imana abantu bakurikira bazi neza ko ngo ijambo ry'Imana nta kintu cyasimbura ijambo ry'Imana ariko utuntu ngiye kukubaza ntago ari ibiganiro nsanzwe nkora ariko nano yari ikintu cyo kuba ku murimo w'Imana ngivuga reka baza niseguye kuri aba bantu ibintu ngiye kubaza pastor ntago ari ibintu menyereye gukoramo ibiganiro ngiye muzi ko niza ngigana n'umukozi w'Imana akatubwira amagambo y'ibyiringiro bakaduhanura abahanuzi nizeze ko ngo n'abahanuzi ngahuza n'abahanuzi n'abandi bantu bafite ibibazo abahanuzi n'abahanurirwa n'abahanurirwa ariko uyu munsi tugiye kuganira pastor ntago ari ibintu nsanzwe ngoraho hanyuma pastor aho nk'umuntu ufite inararibonye wakijijwe kera umushumba wabisigiwe amavuta bisobanuye iki ko umukozi w'Imana bavuga ko ari gucuruza ibintu bijyanye n'amaroje umvaho hari ikibazo ntabura kibazo buriya twebwe twese tuzi ko amaroje ahenshi ibikorerwamo si byiza hasohokamo umugabo n'umugore umukobwa n'umusore n'amayoga n'ibindi kuburira umukozi w'Imana ukinjira aho ngaho ugakora ibyo bikorwa mu by'ukuri ndabwo ubuhesha Imana icyubahiro sinzi ubutumwa waba uvuga ubwaribwo wenda ndaza gutanga urugero umuntu uri gutanga urugero abanze kunyihanganira navuga ngo mama Sharene mu minsi yashize twagiye tubona amavideo ye yamamaza ibintu bijyanye n'amaroje hano wazana apartment nziza wakodeshamo kabamo gutya urumva waza mukaryama nabyumviseho n'ibindi ngibyo hano naho gusohokera hameze neza ako kavideo nagakurikiranye iminota itari myinshi ariko bura mu by'ukuri ndabwo ubundi twebwe abakristo uwo dukwiye kwamamaza ni Kristo apana kwamamaza ibintu iyo wamamaje Kristo nawe arakwamamaza cyakora nanone dukomurusyo dukomere ingasiri abakozi b'Imana dukwiye kugira iterambere dukwiye kugira iterambere yenda iyo nzu wayubaka ikabe y'amacumbi twaba harara ariko ndiyitwa iroje kandi warangiza ugashyiraho kondisiyo kavuga ngo uwinjiramo hano ni umugabo uri yenyine cyangwa se n'umudamu uri wenyine cyangwa se n'umugabo n'umugore mubanze mutwereke testation de mariage kuri umugabo ko ari umugore wawe iyo gahunda ikabaho ariko rwose niba turi abakozi b'Imana kafata ibintu ugakubitaho bije byose bikirundamo one wowe ufite kabare ne ufite izo nzu z'indaya abantu bararana mu gatondo bagataha ubutumwa warabucuritse ndabutumwa bwizo gifite nabonye abantu bavuga ku kibuno cya mama Sharene abantu muze kumbabara ntago biri gusanzwe bikora
none abantu bavuga ku kibuno cya mama Sharirene nabi kibuno kiza kibuno nacyo kishemo abantu mu mbabara ntago ari uko naguye ariko nanone ibintu byubaka umurimo w'Imana birakwiye ko umukozi w'Imana azakavuga ati nibyo mfite ikibuno ngomba kukireka abagabo bakakibona hirya y'ikibuno hakurikira iki ubundi kibuno tuzi bivamo bivuze ngo ikibuno ushaka kucyereka uzacyereka abagore numva ari uri mu murongo ariko nivuze ngo nzacyereka abagabo buriya ufunguye iduka abantu bazaza bahahe mu magambo make pasi tugiye kwihuta mama Sharirene ari amavideo wagiye ubona yamamaza ari amazu yo kubamo yego mu magambo make ukurikije uko wayabonye ubona mama Sharirene yarayobye ndabwo agifite ubutumwa ndacerya ngo nje ndabwo agifite ubutumwa bwa Kristo kuba abantu bagenda bakamuvugaho ibintu byinshi ng'amavideo y'urukoza soni ari gusambana biriya bintu kuba babivuga nubwo baba mubishyira ubundi biriya bintu bikwiye ko byavuga ku mukozi w'Imana oya cyakora ndemera ko hari umukozi w'Imana harabikwa ari ibitero satani yamugabyeho bibaho ko satani araduhika ariko mu by'ukuri niba harimo indambwe ye hakaba ari mu kuboko kwe inyifato yo ko yifashe asubire mu butayo ajye kwegera Imana asubire mu mazi ajye kubatizwa yihane yongere agarukira Imana kugeragezwa nzi ko bibaho ariko ngo ndi kuzunguza ikibuno ngo ndi kugereka abagabo sibyo ibintu ngabiriya kunda abakozi Imana tuba tugomba kuvuga ibintu byubashye nubwo wanagere n'icyo kibuno gifite nyirakimana giteguriye kuko nzi mu byo nzi umugabo agira umugore umwe umugore akagira umugabo umwe yuvuze ngo uracereka abagabo nta bagabo barenze bangahe buriya umwe tukugendana niyo mana yamvuze ngo buriya aba yafunguye iduka buri wese azaza hahe sawa ariko ubundi pastor sibye iminsi byakaze ubundi umukozi w'Imana kera yabaga yubashywe nubu w'Imana aya pastor bino byarahindutse pastor n'umuntu yazaga gucumbika muri quartier ngiye nkaba ntabucumbike ngavuga ati ariko haradufite pasteur yego reka tukujyane kwa pasteur siko byagendaga niko bimeze kandi na nubu haracyari birindwe tarapfukamira bayari hari abakikirengera nyine urabona n'isi turugenda twinjiramo abakozi Imana bari kugenda batakwa noneho na satani agakorera nanone no mu bandi bantu kugira ngo izina ry'Imana ritukwe n'abakozi Imana baharabikwe dongo habura uwo kwizerwa kandi nubwo Imana ivuga ngo ni ngewe kwizerwa ariko Imana sizo n'abantu bo kwizerwa iyo tabashiraho ndi yari gushiraho abatambyi iyo igira ngo abariyo twizera ndi yari gushiraho abahanuzi iyo igira ngo ari twizera ndabwiba yimika abami ngo tubumvire abo ndavuga abakuru b'ibihugu yari kubaho iri yonyine Imana rero ndikora iri yonyine y'Imana ishaka gukora itegura abantu igiye gukoresha itegura abatambyi kanyurira muri bo Imana ishaka gucura abisirayeli mu Egiputa yateguye Mose na Aroni bajyayo Imana ishaka kutwiyereka mu buryo bw'umubiri yateguye Mariya Kristo aravuka Kristo araza Kristo araza niyo mpamvu iteka ryose Imana ikorana n'abantu huko mu iki gihe satani arimo agenda ashaka gutanya abantu n'Imana ugasanga abakozi Imana bari kujyaho ibyasha none na bamwe muri twebwe ndibagira imbuto nziza bigatuma izina ry'Imana ritukwa ngabo umwe agatukisha bose ariko haracyara bo kwiringirwa ndagira mbwire abantu muri hano ni iki gihe turimo cy'ibyahano biri gusohora ariko haracyara abo kwiringirwa haracyari birindwi bitarapfukamira bayari hanyuma rero reka twige mu ijambo ry'Imana kuko nabibabwiye ngiye nk'u ijambo ry'Imana yego icyo usabwa ni kimwe ni ukwizera ukihana urangiza ugakurikira ijambo ry'Imana kwasa turafite iminota 10 niyo dusigaranye kuko ndabona amasaha ari kugenda kugira ngo tunabohore n'abantu hari umuntu ejo bundi wamvugishije arambwira ati David ati ndi gukurikira ikiganiro cyawe imirimo yanjye bihagaze yego uwo muntu tumwubahe rero kugira ngo ataza kumara igihe kinadakora imirimo ahubwo tumukorere episode ejo tuzagaruke dukora ibindi kugira ngo nawe akomeze akore akazi ke kandi atagize ute nyine akora akazi ke nyine tutamubangamiye mu bitekerezo hanyuma pastor ni karibu mu ijambo ry'Imana ko nokuri rwose reka turebere hamwe ijambo ry'Imana tugiye gusanga
muri Zaburi y'101 ni ijambo Imana isese ku mutima muri iki gihe. Reka ndisangize bene data badukurikira kuri ndi umukristo na Gone Yariki TV. Zaburi 101 hari amagambo meza cyane Imana yambishuriye muri iki gihe ngiki. Muri minota mike reka tuyaganire. Murongo wa mbere atubwira ngo ndaririmba imbabazi no guca imanza zitabera. Uwiteka niwe ngiye kuririmbira ishimwe. Nzitondera kugendera mu nzira itunganye, uzazaho ndi ryari. Nzajya ngendana mu nzu yanjye umutima utunganye, sinzagira ikintu kidakwiriye shyira imbere yanjye. Nanga imirimo y'abiyobagiza, ntizomekana nanjye. Umutima ugoramye uzamvaho, sinzamenya ikibi. Ubeshyera mugenzi we rwihereranwa, nzamurimbura. Ugamika akagira umutima wibona, sinzamwihanganira. Ijambo ry'Imana. Inshuti z'Imana kandi inshuti za Yesu mudukurikiye ku ibi binyamakuru byacu, iri jambo ry'Imana Umwuka Wera anyobemo iki gihe ngiki kugira ngo tujye turiganiraho. Ariko tugeze ku murongo waho wa 2 ho akatubwira ngo nzitondera kugendera mu nzira itunganye, uzazaho ndi ryari. Nzajya ngendana mu nzu yanjye umutima utunganye. Nageze hano mbatekerezaho 2. Ubundi abakozi Imana mudukurikira, abanyamasengesho, abahanuzi, cyangwa se abantu mwese mufiteho muhurira n'Imana, iyo tuvuze kugenda mu nzu yanjye ndunganye, ubundi butumwa tugomba kumenya ngo buhera he cyangwa se burangirira he. Yesu ajya gutuma abigishwa be yabatumye ahantu 3. Ahambere yababwiye ni Samariya, arukurikizaho Yudaya, arakomeza arababwira ngo kugira ku mpera z'isi. Isamariya ni mu rugo, Isamariya ni mu ikaritsiye, Isamariya ni wowe madamu na mugabo wawe ni mu bana. Niyo ufite umuryango w'abantu benshi, yewe mugabo, ukaba uri umuvugabutumwa, ukaba uri umuhanuzi, ukaba uri umutambyi, ubundi imbere ya byose Bibiliya iravuga ngo utazi gutegeka abo mu rugo rwe ntabwo byagakwiye kayobora itorero ry'Imana. Ubutumwa rero buhera Samariya, bugakurikira bukagera i Yerusalemu, bukajya i Yudaya, bugakurikira bukagera ku mpera z'isi. Hariya muri Samariya ni iwacu, Yerusalemu ni ukurenga imbibi, kugera i Yudaya ni ukugera mu bihugu. Niyo mpamvu mbere yuko uvuga ubutumwa, mbere yuko wigisha, nubwo Yesu yavuze ngo ndamuhanuzi iwabo, ariko buriya David namwe abadukurikiye, madamu wanjye niwe uzi ko nsenga cyangwa se ko ndasenga. Abana banjye nibo baze ngo papa ni pasiteri koko, arishushanya cyangwa ndabwo yishushanya. Ibyo barabizi, ibyo barabisobanukiwe, bazi ko papa wabo ari umukozi w'Imana cyangwa atari umukozi w'Imana. Kuko hari n'abakozi b'Imana baba bafite ka wisiki hariya, ka maritini hariya, yicaye mu rugo nubwo atojya muri kabari, ariko abana bakabona isari ku gasoma. Abana nibo bazi induru za papa na mama. Abo rero ubatunguye uko bazanga ariko we isko kari umutambyi kari nyirira rusengero koko mubona azajya mu ijuru. Nibo bazi ngo azajya mu ijuru cyangwa ndabwo azajya mu ijuru. Niyo mpamvu ijuru ntabwo riciye mu kirere, ntabwo riciye muri ziriya nsengero twirirwamo, si muri ririya korari. Reka ijuru rinyuze ku mudamu wawe, ku mugabo wawe, ku mwana wawe, ku muturanyi wawe. Ku muturanyi wawe, abaturanyi bawe bagutangira ubuhamya bungana iki? Madamu wawe ye mugabo agutangira ubuhamya bungana iki? Yewe madamu, umugabo wawe agutangira ubuhamya bungana iki? Yewe papa, yewe mama, abana bawe ufite kuri umukozi w'Imana bagutangira ubuhamya bungana iki? Mari twagere kandi kindane natwe.
kuko burya biragoye kwigisha abandi ndi wigisha, biragoye guhindura abandi, ariko madamu yarakunaniye, umugabo yarakunaniye, abana barakunaniye, yego bibaho, ariko byibuze mu bana 5 ukabona n'umwe ugukurikira ufite bakabibirara. Usengera abandi ndi wisengera, usengera ingo z'abandi urwawe rukakunanira. Kenshi hari igihe njya ngira ingendo, ariko ibyo byavuga mu bihe byashize, naba nagiye gusengera abantu, twagiye mu biterane, bademoni twamenaguye, twakubise, nagera iwanjye ngasanga akana karwaye, nasenga Imana ikambwira ngo wabirukanye iriya baza mu rugo, ariko ndangije nawe mbubaka igikuta. Haleluya. mbubaka igikuta, mbubaka ubwirinzi. Iyo ngiye kugenda bati ngiye kugenda, marayika wanjye usigare mu rugo, uwo mudamu wanje, abana banyu hereye ku mutwe ukagera ku mukuru ndabasinganishije mu maraso ya Yesu. Ubu nsigaye ngenda kuko ngasanga nabo buzuye umwuka, baransengeye, nataha bakambanurira, Imana igahabwa icyubahiro. Kandi birandababwira yemye abakozi b'Imana, niba n'umukozi w'Imana ukaba utarafata madamu, ukaba utarafata umugabo, ukaba utarafata abana, babwire ngo mwicare hamwe dusenge twumve ijambo ry'Imana, uracyafite ikibazo. Nabo wigisha ubu babeshya. Bundi ubutumwa bugomba guhera kuri madamu wawe, ubutumwa bugahera mu bana bawe. Mana yacu nihabwe icyubahiro. Ubutumwa bugahera mu nzu. Madamu agutangira ubuhamya bungana iki? Niyo mpamvu Dawidi yavuze hano kuri murongo wa 2 kuri B yaho ngo nzajya ngendana mu nzu yanje umutima utunganye. Mu nzu yanje ntabwo ari mu kuko ni mu rugo. Mu nzu yanjye ni kwa madamu, ni kwa papa w'abana, ni ku bana, nzajya ngenda ndunganye. Murongo wa 3 katubwira ngo sinzagira ikintu kidakwiriye shira imbere yanje, nanjye imirimo yabiyobagiza ndizomekana nanjye. Buriya hari icyo twita kugendana n'abantu babi, yego abo mugendanye murasa, abo utinze usa naho. Mana ishimwe, David utindanye nageze muri social media, yutindanye n'abajura 6, ubu mujura wa 7 ukiba kubarusha. Yugendanye n'indayo 8, ubu indayo ya 9 ugatwara n'abagabo bazazindi wasanze. Yugendanye n'abasinzi 6, ubu musinzi wa 7 ukanywa, bo bakanywa makiyasa 2, uwo kanywa ya 3 unywa kubasumbya. Yugendanye n'abantu beza uba mwiza kurusha babandi, huko bagasigara bakwigeraho. Ati dore disi si yakijijwe turi kureba, nitwe twagiye kumuvuna, none de babaye umuvuga butumwa, adore abaye umuhanuzi, vuka inyenyeri yiratse. Nyine biterwa nabo yagendanye nabo. Shuti yanjye uri kugendana nabande? Ni bande muri kugendana? Ye mukobwa, ni bande muri kugendana? Ye madamu, ni bande muri kugendana? Ye mugabo, ni bande muri kugendana? Reka nze nsoze, ni wowe usubiza kino kibazo. Menya abantu mugendana. Nugendana n'abantu babi, itegura kuba mubi gusumbyaho. Nugendana n'abantu beza, itegure kuba myiza gusumbaho. Reka dusoreze hano. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Amen, amen. Hanyuma pastor turagushimiye ku jambo ryiza utubwiye. Umuntu yavuze ati mbwira inshuti mugendana nkubwira uri we. Yes cyane. Inshuti mugendana nkubwira uri we. Cyane. Ihene nziza uyizirika ku hene mbi zikaba mbi. N'ibitoni kajya kona. N'ibitoni kajya kona. Aho ngaho nibyo. Abone natangije ijambo ryiza navuga ati byabibabaje ko ikiganiro kingana gutya kireshya gutya ukagitangira, ariko ukagera nta kintu usize mu mutwe, byaba ari ikibazo gikomeye. Nta magambo 3 kumva ukareba ukiga, si ibintu 3 byoroshye. Biroroshye rwose. Sinzi impamvu bibabana neza, sinzi impamvu nanije urugendo, sinanije abantu bari mu rugendo rujya mu ijuru barananiwe cyane. Ariko nta kundi tu kwigisha no gozaho. Kwigisha no gozaho. Yesu yaragira avuga ati abantu simbasize bonyine, basize bonyine. Adusigira umwuka wera. Yadusigiye umwuka wera, mwuka waratabaye abantu baba ibindi bintu. Basanga ahantu hamwe ati mbasize umwuka wera muzabane nawe uzabarinde. Ariko mu gihe cyo kugaruka azabasanga ahantu hamwe. Amen. Usibye ko bamwe babitiramo buraga ati nkone nk'abantu bakubise Yesu. Ngo no buzamuteye ubwoba bwo kugaruka.
aha no mu kanya yagarutse n'ubu tuvugana hari uwagarutse ariko umutamaza nk'umuntu ngo mbwira ngo nire somo wize cyane ku isi ngo nize umuntu tumuntu sha umuntu wakubise Yesu ngo nano bakaba yaragize ubwa bwo kugaruka nyene uvuga ibyo nta nubwo Yesu anamuzi amwuzi mu izina ubundi David ni brag ariko ngange ibyo ndabwo nabitera brag burari ibintu utakinisha burari ibintu utakinisha Yesu ngo baramukubise ngo bamukubise ngo n'uzamuteye ubwa bwo kugaruka ku isi ngo rero nyine watera brag bigendanye n'urwego rwiwe ariko hari ibintu utakinisha hari ibintu utashyira mu rurimi rwawe n'uyu munsi arabo yaje haradukase harakunani mbonye arabavuye gushingura uwo ibyo yakoze n'ibyo ibyiza cyangwa ibibi uyu munsi imperuka ye yageze ko nta rundi rubanza azajyamo iteka niba ari mu bwami bw'ijuru imirimo ye yarageze kuvuga ngo ibyo yakoze hano ku isi n'ibyo byararangiye ubwo rwarangiriye hariya ubwo bisaba indi mirimo yagize ute azakora agiye mu ijuru natwe twavukiye mu gipasiteri ndaye ndazakora iba yarangije mu gipasiteri wasanga imirimo y'abapasiteri zaderekeza oya mu ijuru buri wese azimurikira urose zagenda nibyo ndabwo abana banje rero nakuze nsanga mu rugo n'igipasiteri oya ndabwo abana banje bavuze ati papa yari umuhanuzi ndabwo bazabibeshesha ngo papa yari umupasiteri yari umusenza asengera abandi no bakizwe ku giti cyabo nanjye ngizwe ubundi agakiza ni umwihariko agakiza kanjye sinakaraga abana cyakora yenda Imana yanyumvira hamwe no kwitonda no kubigisha bikagenda neza harimo n'umuntu wamye agakiza ngo ntago tugasengera agakiza ni impano Imana yatwemereye ni nako kora ariko uwo muntu ndahamanya nawe buri agakiza ntitujya kugasaba ntabwo ngo dusaba agakiza ahubwo dusaba imirimo izaduherekeza myiza imirimo nayo izaduherekeza tuyikora twamaze guhabwa ku gakiza agakiza ni impano Imana twihera rwose ni impano ko ntago wagenda ngo ko umuntu aragishije reka tureke tuzabigaruka ku pasiteri reka dusaze ikiganiro cyacu hanyuma hari n'abantu basengera ngo ngiye ngo mutayo ngo gusengera ubugingo ubugingo ntago babusengera nyakareka n'agakiza ni kado y'Imana ubundi wakiye agakiza ugakizwa ugakora imirimo yo gukiranuka n'ubugingo butangira ku kanya ni system igihe utambikiye ubwo nabwo buvuyemo nabwo ubugenda niyo mpamvu tuvuga ngo hari ibyaha by'inyongo biza bugingo hari n'ibyica ubugingo reka ngubaze kano kantu kamwe ariko abantu bankurikiye mwihangana ntago ari nkuko nari nsanzwe nyobora ikiganiro sibyo ko mba numva amavuta yaje pasi yego ubu muntu ari kuri bombone ari muri sonde aburi 30 yego byibura kibuka kimana ihari uwo muntu yabona ijuru ubundi ni na kimana itsindisha satani buri uko umuntu yabo wakagarara aburanga amasegonda 30 uko umuntu yakitwara kose ibyaha byose yakora ageze mu iyo misi ye ya nyuma akagirirwa ubuntu bwo kuvuga ngo man mbabarira narakwirengagije sinakubashe mbabarira ibyaha byose nakoze nubwo atabyatura akamenya kubitekereza mu mutima kuko buriya mu mutima niho byose bikorera ahubwo njye ari ikindi kintu nasenze uwo muntu yataha ijuru njye ari n'ikindi kintu ngiye kuvuga ku bantu bankurikiye hari Imana kundi duha promotion njyewe ndabaho ubuhamya njyewe mama yari umukristo pe yarasengaga pe mama ararwara ndabizi ararwara subizi cyane ndamurwaza igihe byari bikomeye turi mu bitaro turi Kanombe twagiye dufata isengesho nk'abana nanjye ndarisenga navuga ati Mana rero urabona ari mu buribwe urumva David nawe urarisenga iyi nayisenze urabona ari muri buribwe mukize muvure bane hariya urabona ari mu buribwe turamukunda pe ariko ari mu buribwe uzikindi Imana yadukoreye Imana Yesu uvuga ati ntabwo ari bwo mutwara yongera mudutiza arakira araza tumarana amezi agera mu 9 turi kumwe nawe yego nono cyage tubona atari mu buribwe nibwo yigendeye navuga ati kweki Imana yemeye katagendera hariya ikamutwara cyage tubona atari wo kugenda cyane bisa naho bitunguranye rwose nukubera icyo ngicyo kiba cyerekana imirimo y'Imana buriya haba hari ng'utuntu ataratunganya Imana ibwira ngo abanza dutunganye nyuma asabone yakende kuko iryo sengesho twarisenze kiyegera arembye cyane muvuga ngo birarangiye two tugenda tuja gusenga
ati Imana urabona ko ari kuribwa mucyure vuba bitumubone umuntu dukunda abo barakuriye Imana uyangi mucyure we ndi mukwe mbwo buribwe nyine yahise imukiza narakire Imana irumvisha isengesho ryanyu irarisubiza irongera muza nimutumanisha ameza ngahe umunani ari muzima cyagiye tutabitekerezaga nibwo yagiye kuko n'umukugenda kwa mama ntago ari ibintu byamuriye yego ntago byamuriye pe icyo rero nicyo cyerekana urupfu rw'umukiranutsi nta bintu byigeze buri Imana yaramuteguye maze kumutegura hari utwara ataratunganya aradutunganya cyane mubizi basi watingiye kureba mama nyuma aragenda umugeni arataha ndakunda niko bimeze hanyuma tugeze muri kakanya keza ko kumva nimero y'umukozi w'Imana munyihangane gato nkunda ijambo ry'Imana ku bantu bifuza gusengana nawe ku bantu bashaka gusengana nawe ni umuhanuzi ni umuntu Imana kugenda ikoresha imirimo n'ibitangaza muri iyi minsi hanyuma ku bantu dukurikiye kuri Gonareke Plus no kuri Ndumukiso TV niko kanya ngo dufate nimero ye umuntu yisanzwe ifite niyo ngiyo ntiyahindutse nawe yahindutse araza kubitubwira ariko nanone ku muntu wacikanwe udukurikiye ari bwo bwa mbere nicyo gihe ngabone nimero y'umukozi w'Imana Pastor cyane cyane kari we muntu dukeneye muri iyi minsi mu bihe bigoranye ariko nanone mu bihe byiza aho wakurikirana ivuga butumwa ari ahantu hose hagiye hatandukanye yego Pastor nikarabona nimero yawe urasuzumye unadusengera nimero ni 0788 24 53 826 iboneka mu Rwanda no mu mahanga kuri WhatsApp Mana mu izina rya Yesu turagushimiye izina rya niryubahwe wakoze imirimo n'ibitangazo bana natwe turakunezewe no ushyirwe hejuru dusengeye ababene data na bashiki bacu badukurikiye kuri Gonareke TV na ndi umukristo TV Mana ubaho umugisha utagabanije kandi ukomeze kubegera higi bibahiga urwanya ibibarwanya ukubitire kuri imigambi yose abadayimoni kuri bo data mwiza uzamura ibendera rya burya amashimwe data twese nzwe mwamudukunda fungura imiryango y'imigisha kuri bo kandi indwara zikire data usumba byose bakizwe nawe batabarwe nawe imbaraga zawe ziganze zitegeke mwuka wa wera amanukire muri bo abahembure mu mwuka no mu bugingo izina rye ryubahwe no mu mubiri data mise mwamudukunda ndabizukijije ukiza mu buryo bwose izina ryawe rigashyirwa hejuru ngabana nabo barengera muri byose kandi bagirire neza niko tubasengeye ku Mana ku bwa data batwese mwana n'umwuka wera Amen.